Wowe wirirwa ushishikariza umukobwa wanjye ngo idini ya Isilamu, urimo uradusebya pe. None se ubu ngubu kuko umugore wanjye namubwiye ko naburaye, nkaba ngiye gushaka ukuntu niyeranja, ubu ngubu ugira ngo bigende gute? Njye nabura kwanza, nta no kubinga ibintu njye ndi kubirya. Ibi bintu nibyo biri kunjya ahubwo byanyishe. Kuko ubundi ariko muri njye ikibazo nibazaga ni kimwe: kuki nimugoroba mutaraye mumbwiye ko uyu munsi ari igisibo, nkarinda mburara? Ngo cyatangiye nawe ngo bateke, barateka se? Cyatangiye uyu munsi? Uyu munsi nyine. Ariko se mana, nese kuki mutabimbwiye nijoro mugatuma mburara? Ntabwo mba nariye ibiryo nkizigamira. Ese shehe muzima gute uyoberwa ko igisibo cyatangiye? Nanjye mba mfite ibintu byinshi mba ndimo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rado! Kadogo! Karame boss. Enda hano. Vincent, wabba wabba, Viscous, Danish, wabba wabba, wabba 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 wabba. Welcome to my channel, wabba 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 wabba. Kadogo, bimeze bite se? Neza nyine, tubuvungire ndi kuzifatira igihe hacu. Noneho kudaheruka kunsaba uruhushya ngo ugiye gusura nyoko. Kado, umva nkubwire, maze kurambirwa biriya bintu uhora mbwira bya buri kanya ngo mama ngo yahuye aho se undi buriya ugira ngo Mufite hacu. Munsi natahuye ngasanga unsaba uruhushya wagiye muri biriya bintu by'abakobwa nabonye. Ako Kado, umva nkubwire, nawe narakwiyamye, narababwiye ngo runo rugo sinshaka kuzongera kubonamo imbwa z'abahungu ngo zije gutereta ngo abakobwa banjye. Kumva neza, nzongera gusanga iriya mbwano buriya cyagiye narakubabariye, ariko ngiye kugukubita ku buryo nkukuramo nk'urwagasha njyewe. Erega haji, narakubwiye ufite abakobwa, ntanjye hari igihe mba ndi gukubura ndi koza ibyumba, nabareba ntanjye nkumva isereri iraje. Ntacyo, ibyo tubyihorere nyine, nicyo bita ubundi bariya n'abana bavutse ku ntuze nziza. Bavutse ku ntuze nziza. Ariko uyu mugore narakubwiye ntuzibeshye musuzugurire umugore. Munsi naramutse menye ko umusuzugura umugore, ndamukunda. Usibye ko namusuzuguye nka kabiri konyine, urumva kabiri ni gake. Uzongere rero nzahita nkukuramo urwagashya nyababyeyi, ni uko ntayo ugira. Ngo uvuze ngo kabiri konyine? Kabiri konyine. Ni kabiri unsuzuguye. Ntabwo mbabwiye ngo muterane amagambo, muceceke muceceke. Ako se hari umunsi atansuzugura? Uramwumva haji? Nyine ndababwiye ngo muceceke ibyo. Ibi njye nahita mbicapa. Ushaka nzakwirukane ntaguhembye. Ceceka nkubwire. Hari iki cyo kurya rero? Niki gihari cyo guteka? Nta na kimwe haji. No. Ibintu byo guteka bishira bite ntuvuge. Mbese hari amafaranga yo guhaha uba wampaye? Turashize none. Amafaranga bari ntabwo ubuhaze. Kugenda ugafatamo amafaranga ukagenda ugahaha ni ibintu biba bigoye. Ariko wajya ugira akakunaniza. Jya ufata amafaranga ugire. Kado, ugiye kugenda. Ushake umuceri uzane duteke. Umuceri haje? Umuceri, turarya umuceri. Genda uhahuze duteke. Ubundi se kuki? Ako se ubundi turateka, bibagiye ko twatangiye Ramadan. Igifungo cyatangiye nawe ngo bateke, barateka se? Cyatangiye uyu munsi? Uyu munsi nyine. Ariko se mana, nese kuki mutabimbwiye nijoro mugatuma mburara? Ntabwo mba nariye ibiryo nkizigamira. Ese shehe muzima gute uyoberwa ko igisibo cyatangiye? Nanjye mba mfite ibintu byinshi mba ndimo. Mba mfite ibintu byinshi mba ndimo, mwisakuriza. Uri kumva mwimbwira amagambo menshi. Ndavuze ngo njya guhaha. Uteke umuceri nugerayo amafaranga. Nyine nugerayo mpamagare nkwishe kuri telefone. Sawa. Genda. Genda kandi uteke neza sha. Uteke neza, urabona niba ari igisibo umuntu agomba no kurya neza. Ngiye kwica amategeko y'idini ariko maze uza turebe ko yagiye inzara igashaka twakoze yatangira igifungo neza. Sawa. Ubundi ubu ntabwo yakwihangana, umuntu w'umugabo abura kwihangana ngo atangire igifungo. Umunsi wa mbere. Si urugo rwanjye. Umunsi wa mbere. Nyine indashyiramo ntabwo ari iyanjye. Ndeka. Inda yawe. Inda kari yanjye k'amafaranga bagiye guhahisha ari ayanjye, ari njye uyakorera. Iby'idini ndabikomeza, ntacyo. Uwo munsi nawe nzawurenza, ariko reka kumbwira ngo ndajya njya nicwe n'inzara nijoro. Mwakambwiye mukambwira tuti ejo tuzatangira igisibo, njye nkarara ndiye, none naburaye mburara ubundi gute mu rugo rwanjye? Ariko ubundi mbafite muri abagore kandi. Mwese se wowe waje ugahita uryama, uzaza uhita uryamana, nakubyukije wanga kubyuka, uba ugira ngo mbigenze? Murandeka ndaburara. Twakuretse kuko wanze kubyuka. Nakubyukije inshuro nyinshi cyane zirenze 1000, wanze kubyuka. Rero sindi bwicwe n'inzara ngo ni igisibo, ngewe ndarya kandi Urarya. Amafaranga ndayakorera, njye nkorera amafaranga mbwirirwe, ntacyo ndarya. Uwo munsi nzawishyura, ntabwo Imana iri bumane ngo Nzaba nukore. ndeba kuwishyura, ariko nanjye ni inshingano zanjye zo kukwibutsa ko twatangiye igisibo. Igisibo niba Kandi niba uzi uhita uryama, ntunandenganye. Gitangire Uraza njyewe undetse. ugahita uryama. Gitangire njyewe undetse, nzagitangira ejo, nzagitangira ejo, nta kibazo. Inzara ahubwo genda unzanire n'amazi yo kunywa. Mpaguruka impande, njye kunzana amazi yo kunywa. Sawa, ngaho reka nze nyazane. Nzanira amazi ninywe. Igisibo se, igisibo, inzara inyice? Mwakambwiye ngo igisibo kirazatangira ejo, njye nkarara ndiye, nkareka kuburara. Mburara gute mu rugo rwanjye se? Ahubwo uzanire na telefone yanjye. Kadogo nawe nadateka vuba na vuba ndamwereka njye nshonje. Wabo, wabo. Wabo, wabo. Viscous. Garnish. Wabo, wabo. Wabo, wabo, wabo. Welcome to my channel. Hey, hey. Visit Wabo, Viscous, Garnish, Wabo, Wabo. Welcome to my channel. Abo, Wabo. Visit Wabo, Viscous, Garnish, Wabo, Wabo. Welcome to my channel. Wabo, Wabo. Visit Wabo, Wabo. Viscous. Umva mubwire w'ikintu ugiye gukora, sibyo? Ngiye kwibeta njyana inyuma, ujye uncungira bano bagore nabonye bari ukuntu bajya bangwa gitumo. Urumva hari utuntu ngiye kuba ndi gukora, kandi nagira uwongeraho ndakunda kukuramo impyiko. Njye nta bintu by'imikino mba mfite, uri kumva? Ubacunge, ngiye kugira ukuntu niranje, sinakubwiye ukuntu umeze. Urumva? We kandi ikindi uteke vuba na vuba, njye nshaka kwirira, sinabikubwiye se? Njye nakubwiye ko nshaka kurya, ngo ugende ugire vuba, ngende abandi hari inyuma, ujye uncungira hatagira umugore uhaza. Na biriya byana byanjye ntihagire na kimwe kihaza. Teka vuba na vuba. Garnish. Wabo, wabo. Welcome to my channel. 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 Wabo, wabo. Visit Wabo. Viscous, Garnish, Wabo, Wabo. Welcome to my channel. Wabo, wabo. Visit Wabo. Viscous, Garnish, Wabo, Wabo. Welcome to my channel. Wabo, wabo, wabo. God have mercy upon us. Wabo, wabo. Welcome to my channel. Wabo, wabo. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Viscous, Garnish, Wabo, Wabo. Welcome Eh, to le my monde part en couille. channel. Visit Wabo, J'ai du mal à imaginer. Ça, c'est truc. Wabo. Welcome to my channel. Je n'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui. Ah, God have mercy upon us. Vincent. God have mercy upon us. Viscous. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Things say they white. You are a moon. Allah. Hello. Woman. Huh? Aha. Jesus. Jesus. Wowe wirirwa ushishikariza umukobwa wanjye ngo idini ya Isilamu urimo uradusebya pe. None se ubu ngubu kuko umugore wanjye namubwiye ko naburaye nkaba ngiye gushaka ukuntu niyeranja ubu ngubu ugira ngo bigende gute? Njye nabura kwanza nta no kubinga ibintu njye ndi kubirya. Ibi bintu nibyo biri kunjya ahubwo byanyishe. Kuko ubundi ariko muri njye ikibazo nibazaga ni kimwe. Kuki nimugoroba mutaraye mumbwiye ko uyu munsi ari igisibo nkarinda mburara? Gusa naburaye kubera iki? Naburaye mutareba se? Kuki mutambwe se? Ubu ngubu wowe wagwanga ejo reba ejo nigeze ndya se? Ejo narariye ko kinzara imereye nabi. Ndi no kuvuga ngo noneho mva ko umukobwa wawe avuga yumiwe arumirwa nakubona. Ari wirirwa umubwira ngo yego Isilamu ngo ahangaha gura umwadeperi wowe ubwo ngubwo uri iki? Ubundi mwajetse mwebwe mwakakiretse mukarya ubundi. Unese ngubu turi mu gisibo. Nanjye nyirimo ariko nese nyina ndo mu Isilamu. None uri kufutura. No ariko se ngubu utu tuntu ngeze ndanariye. Ndariye koko. Ubu ndariye ku buryo wagenda uvuga ngo nariye. Akarindazi nyakoko. Wowe n'uyu mugore mwigize ibigoryi muri uru rugo. Sandrine! Ntunuke. Noneho ngwino ndebere. Ntunuke, ndaza kubipfa. Ngwino ndebere pe. Noneho wowe muratukana nta n'isoni. Mama, dore ibyasi. Mama, daddy, ni ibiki uri gukora? Ni ibiki se bakubwiye kuko nyewe irindazi n'aka kantu byifashe bikandya noneho nabifata ngiye kubisunikira ku ruhande bikanga bigakomeza kundya njyewe ngubu ahantu hose byanyishe. Aba ngaba bari kunga ngo ndarya njyewe ubundi njye nijoro naburaye ngo njye ngomba kurya ngomba kurya. Ntabwo niwe wanjye ahubwo nta kandi kantu washyizemo nguzane numve. Nshira muziki wumva arumiwe. Arakarimo. Ahubwo gusa kuko mbona ugotomera. Wanywega. Kararyoshye. Mama nawe wasomye ukica igifungo. Reka nkubwire. Ndabasohora muri uru rugo mwese. Dore uyu muhungu. Ahubwo ndabona mugana umukobwa ari muhe mukora umbone. Ni wowe se? Koko mubona mbimaze nyine nuko nguko. Nganye mbona utebuka shana niriye. Ubanza ushyiraho n'ikarabire. Haje ufite inzara. Nijoro mwigeze mungaburira. Yese ndi umugore wawe. Iki nzakirukana. Nimujye ngo cya mba mbona gishaka no kujya kineretera abakobwa. Hakundi yaba bishye yagiye. Kuko mbona urwo ngurwo rwo rumagaze impande. Ntubwira ngo umukozi wawe ni Mariya. Aha, kurangiye sinakica igisibo cyanjye rekana nigendere nkuve imbere. Sha nanjye nuko se njye kwigendere mwana. Mama papa kanigende. Nakwinginze wabyanze nuko. Wowe se ko abagore banje bamvuye imbere wowe wahoshe ukagenda. Aje wambaye papa. Nzanira icyuma hano. Nzanira icyuma. Gira vuba. Abagira ndabirye noneho. Igisibo se ejo ntabwo nagikora. Igisibo n'ejo nagikora. Wanza n'icyuma ngigeraho. Ngembure kurya inzara inyice ngo ndi mu gisibo. Birya maze ndebe sha. Kurya se bitwara iki? Kurya bitwara iki? Iby'igisibo ni ibiki sha? Igisibo ko hasiba abahaze. Oya, iyo naba nkosheje. Iyo ntago nayirya sha. Ahubwo munzanire n'itabi sha ninywere. Ebe kumbwira ngo ndi mu gisibo se sha ubu ngubu. Abo bagore nibo sinabonye bameze nk'abanyweye urumogi. God have mercy upon us. Ibaze iyo mbwirirwa n'ukuntu bino biryo numva biryoshye. Akadogo wanjye ndahita nkongeza pe.